Nyuma y'amagambo akomeye cyane yatangajwe n'abayobozi ku nzego nkuru za Leta muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu bikorwa bidasanzwe byo gutegura operasiyo Karabutaka zizakura inyeshyamba za M23 mu bice ziri kugenzura ndetse zigashyira iherezo ku kuvugwa k'uyu mutwe. Nyuma kandi yuko akomeje gusinywa amasezerano agiye akomakomeye hirya no hino, aheruka gusinywa ku butaka bwa Congo mu bijyanye n'ubufatanye mu bya gisirikare n'amasezerano yasinywa hagati y'ingabo za EAC zari zihagarariwe n'umwanditsi mukuru w'umuryango wa EAC akaba Dr Peter Mutuki Matuki ndetse na ministre w'ububanyi n'amahanga bana ministre w'intebe wungirije Bwana Christophe Rutundura, kandi n'umwanzuro cyangwa se n'amasinya yarahagarariwe na perezida mukuru w'igihugu cya Congo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Makuru mashya tugeraho aturuka muri territoire ya Rutshuru nuko M23 yakajije umutekano muri groupement zikurikira: groupement ya Busanza, Jomba, Bweza, Gisigari ndetse na groupement ya Rugari. Aho inyeshyamba za M23 nazo biri gutangazwa ko zakajije umutekano ku rwego rwo hejuru ndetse ingabo zabo cyangwa abasore babo ku bwinshi bakaba bari kugaragara muri bino bice, aho biri kuvuga ko bavuye mu birindiro bigiye bitandukanye ndetse bakaza kurindira umutekano ibi bice byose. By'umwihariko umutekano mwinshi uri muri groupement ya Jomba aharangwa cyangwa se hari umuji wa Bunagana ufatwa nka capitale y'izinyeshyamba ndetse ufatwa nk'ariho cyicaro gikuru cy'izinyeshyamba, dore ko iminsi ndetse n'amasaha ariko warirwa ku ntoki kugira ngo amezi atatu abe y'izinyeshyamba za M23 ziri kugenzura byuzuye ibice bigiye bitandukanye by'umuji wa Bunagana. Akaba ari umuji wagiye mu maboko yabo cyangwa se bafashe tariki 13 z'ukwezi kwa gatandatu mu rugamba rusa nkaho rutabakomerekera, dore ko ingabo za leta zagaragaye zirukanga ndetse zitintwaro benshi barenga imisozi ya Bunagana berekeza mu gace ka Kisoro hafi n'umupaka w'igihugu cya Uganda. Inyeshyamba za M23 zikaba zitangaza ko zahisemo iki cyemezo nyuma yo kumva ko leta ya Congo yanangiye burundu yifuza intambara ndetse ibiganiro by'amahoro bitari mu biteganywa kuba byakorwa hagati y'ingabo za leta ndetse n'inyeshyamba za M23. Komanda w'izinyeshyamba Sultani Makenga akaba atangaza ko ibikomeje kuvugwa ku ruhande rw'ingabo za leta FARDC ndetse n'abayobozi bakuru mu nzego za leta ibyo nta kindi bizazana uretse gukomeza guteza amahane mu bice bigiye bitandukanye bya Kivaruguru by'umwihariko ibikorwa by'ubuhunzi. Akaba yateguje abaturage ko bashobora kuba bakuramo akabo okarenge, dore ko leta ya Congo yakaniye ndetse yanangiye umutima ku bijyanye no kugana n'inyeshyamba za M23 ndetse benshi mu basesengurira hafi politiki ya kira gihugu by'umwihariko agace k'uburasirazuba bwa Congo. Bakaba batangaza ko ikibazo cy'intambara cyangwa se ikibazo cyo gukoresha umuti wo gukoresha amasasu ndetse n'imbunda bitazashyira iherezo ku kibazo cy'abakongomani bazwi nk'abarwanda fone n'abakongomani bakoresha imirimo y'ikinyarwanda biganje mu burasirazuba bwa Congo. Batangaza ko bakomeza guhura n'ihohoterwa umunsi ku munsi ndetse bagatangaza ko icyo bifuza ari uguhabwa amahoro ndetse n'ituze ku ruhande rwa leta ya Congo, mu gihe benshi mu bakongomani batangaza ko ari amayeri ndetse ari strategy izi nyeshyamba zikoresha mu rwego rwo gukomeza kwigarurira ubutaka ndetse no gucucura amabuye y'agaciro abarizwa ku bwinshi muri territoire ya Rutshuru by'umwihariko muri Kivu ya Ruguru. Izi ntara z'uburasirazuba bwa Congo, Ituri, Kivu y'Epfo ndetse n'intara ya Kivu ya Ruguru bikaba bikungahaye ku mutungo kamere mu butaka by'umwihariko imitungo kamere cyangwa se amabuye y'agaciro azwi nka koruta, zahabu ndetse na diama. Ibi rero bikaba ari byo bituma imitwe irenga 120 ikomeza kuyogoza agace k'uburasirazuba bwa Congo. Ibi ni ibitangazwa n'abasesengura bibaza impamvu mu ntara zigiye zitandukanye nka Mainema, Haut Katanga ndetse n'intara za Kasai na mitwe nk'iyi ikomeza kuhabarizwa ku bwinshi mu gihe hatabarirwa umutungo cyangwa se ubutunzi kamere nk'ubarizwa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Inyeshyamba za M23 zikaba zarongeye gutana mu mitwe n'ingabo za leta mu gushyingo umwaka watambutse, ubwo n'ubundi byongeraga kwemerezwa hamwe ko M23 yongeye kumvikana ku butaka bwa Congo. Dore ko mu myaka 2017 ubwo komanda w'izinyeshyamba komanda Sultani Makenga agaragaraga ku butaka bwa Congo, bivugwa ko yari afite abarwanyi bake batarenze 250 ndetse bikaba byari kugorana kwita tangira kugaba ibitero ndetse no gutangiza gahunda ziza mu operation mu bice bigiye bitandukanye kwigarura ubutaka bwa Congo. Icyakurikiyewe na Bertrand Bisimwa ndetse n'umuvugizi wabo gisirikare majoro w'iringoma ko zizi inshingano mu gihe cy'isaga imyaka 5, dore ko mu kwezi gutambutse aribwo inyeshyamba za M23 by'umwihariko president mu bya politiki Bertrand Bisimwa yemereje hamwe abagabo bakurikira ni Laurent Kanyuka nk'umuvugizi mukuru mu bya politiki ndetse n'uwahawe inshingano ku munsi w'ejo Canisius Munyarugero uzajya uvugira wungirije Laurent Kanyuka mu bya politiki. M23 rero kuva icyo gihe ikaba yaratangiye gahunda ngari yo gusansibiliza cyangwa se yo gushaka abayoboke bashobora
kubunganira mu gukomeza kurwanda ndetse no kwihagararaho barwanira bene wabo bakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda bitangazwa ko bakomeza guca mu bihe bitaboroheye nyamara mu gingabo za leta FARDC ndetse n'amategeko ya Kongo ababire bariko akabyima amaso kuva icyo gihe rero kugeza mu gushyingo k'umwaka batambutse M23 bivuga ko yari imaze kwiyubaka bihagije ndetse itangiza ibikorwa by'intambara ku gisirikare cya leta dore ko itariki ya mbere Gashyantare 2022 aribwo M23 yasinye ku masezerano ahagarika ndetse atanga agahenge mu bice bigiye bitandukanye gusa nyuma y'ayo masezerano ingabo za leta ntago zubahirije ibikubiye muri ayo masezerano basinyanye ndetse ibitero byakomeje kumvikana muri teritwari ya Rucuru inyeshyamba za M23 zihindura agahunda zitangira kwigarura ibice bigiye bitandukanye guhera muri Werurwe umwaka uduturimo nibwo ibikorwa byatangiye kumvikana mu bice bigiye bitandukanye ko MVT batangiye gufata ubutaka gakiye gakye ndetse cyari 13 z'ukwezi kwa gatandatu bibagahoma munwa ubwo byumvikanaga mu matwi ya karere ka Afrika y'Iburasirazuba Afrika muri rusange ndetse ne hirya no hino mu isi ko umujyi wa Bunagana wari ku mupaka wa Kongo ndetse n'igihugu cya Uganda nawe wagiye mu maboko y'izinyeshyamba za M23 cyabaye ikimenyetso cyo gukomera ndetse n'ubuhangange ku mbaraganye za leta ndetse n'igisirikare cya FARDC cyakomeje kugenda kivugwa ibikorwa bitari byiza byo kwihuriza hamwe n'imitwe n'ubundi aho ziyogo za uburasirazuba abwaka ngo inyeshya maze M23 zikaba zitangaza ko zihagaze bwuma ndetse ziteguye guhangana bikomeye n'ingabo za leta ya Kongo zitifuza ibijyanye n'ibigano ndetse no gushyira hamwe ngo barebere hamwe icyakorwa kugira ngo iyi mitwe yitwaje intwaro by'umwihariko M23 muri Kivu ya Ruguru ikaba ari itangazwa nk'ikibazo cy'uburasirazuba muri rusange nyamara M23 ni gatonyanga mu nyanja ukeranyije n'imitwe yose ibarirwa mu burasirazuba abwaka Kongo dore ko raporo yashyizwe hanze n'akanama karone gashinzwe umutekano mu isi nibura akabarura imitwe irenga 120 yose igamije guhungabanya umutekano by'umwihariko ndetse myinshi muri ikaba igaragara mu bikorwa byo gusambanya gusahura kwiba kwica ndetse no kunyaga amatungo y'abaturage by'umwihariko mu ntara za Ituri ndetse na Kivu yepfo higanje abaturage ba gikomeye ku muco gakondo w'ubworozi by'umwihariko muri teritwari za Fizi ndetse na Uvira ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barasaba leta yabo kuva muri Rucuru by'umwihariko ari inyeshyamba za M23 zikomeje kwigarura ubutaka ariko nyamara na raporo n'imwe ihava yerekana ko abaturage bishwe nk'ibikomeje kuvugwa muri Ituri ndetse na Kivu yepfo ibiri kuba mu gihe ingabo za M23 bibaza koko niba ingabo za leta y'igihugu cya FARDC zitinya umutwe w'inyeshyamba za M23 muri iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi tugiye kugerageza kubakusinyiriza amwe mu makuru ndetse n'ibimenyetso kuko bigaragaza ko igisirikare cya Kongo FARDC cyaba gitinye ndetse no kwataka inyeshyamba za M23 zikomeje kwigira akagozi kanze gucika muri teritwari ya Rucuru mu ntara ya Kivu ya Ruguru by'umwihariko mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo guhera muri Werurwe uyu mwaka ubwo amakuru yatangiraga gucicikana hirya no hino ko inyeshyamba za M23 zatangiye kugenda zifata ruto ni ruto ubutaka bugiye butandukanye mu burasirazuba bwa Kongo by'umwihariko muri teritwari ya Rucuru aho bakomeje kurwana ingabo za leta benshi bagize ngo ni ugushyenga ndetse batangaza ko M23 itazamara n'igihe kirekire ubu butaka yafashe ndetse benshi batangaza ko ingabo za leta igihugu cyabo zibarwa ku mwanya wa 8 muri Afrika mu ngabo zifashe neza nk'uko raporo yashyizwe hanze na Power Index yaje kubibigaragaza gusa siko byaje kuba bigenda dore ko n'umurwa mukuru ndetse umwe mu mijyi ikomeye cyane muri teritwari ya Rucuru umujyi wa Bunagana afite itariki 13 z'ukwezi kwa gatandatu ndetse benshi mu bakongomani n'abakurikira politike y'iki gihugu